Hola hola kabisa. Ewana, uyu munsi wa none today mba ngomba guhora ndi mu kazi neza, ameze neza cyane. 5 kuri 5, nta wundi ni mwenyewe peke yake, Kizigenza Agadi Official kabisa muri Iruhango. Naje, sibyo Mama Lucky? Ubwo muraje nasesekaye kabisa. Murabona ko imbere yacu hicaye umugabo umeze neza cyane. Niba ari umugabo, niba akiri umusore, byose turaza kuba twabimenya mu kanya gato. Ariko buriya abakuru baravuga bati iyo umuntu yamaze kuzana nyine ubwanwa, ati ibintu, ibibazo byose biba byakemutse. Siko bimeze se? Nuko mapu nyine ziba zimeze zihagaze. Ariko gusa mbere ya byose reka manze ntumikeho gatoya ko abafatanyabikorwa bacu baba batumye hirya no hino. Ndabanza nshimire BRC TV, mubwira ati kabisa komeza ugubwe neza ku buhanga bw'ibyuma kuri iyi tekinike, kugira ngo byibuze ibyo tuba dutegura bibe byabageraho neza cyane 5 ku kandi. Simbukira rero kuri YouTube channel BRC TV, hanyuma uclicke subscribe. Usimbukire kuri iyi God of Show, uclicke subscribe. Usimbukire kuri Ijambo ry'Imana TV, usimbukire kuri bri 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 kuri Inzira Bwa TV, usimbukire kuri Irene Karangwa. Aho hose bra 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 biraza kuba byagenda neza cyane. Numara kubaha amasubscribe, uraza gusangaho ibintu byiza cyane. Gusa si ibyo gusa, dufite n'abandi bafatanyabikorwa benshi baba bagiye batandukanye. Ariko murabona ko imbere yacu twabazaniye umushyitsi umeze neza cyane kabisa. Mu kifungo cyiwe ahagaze bwoma, niko bajya bavuga. Ariko byinshi byinshi reka ndeke kwitsimba mu magambo cyangwa se kwizima mu magambo, hanyuma natwe tuze tumenye ikimugenza n'ikimwicaje hano imbere. Ese aje gukora iki? Niki kimuzanye muri social media? Ese ni kubera iki afashe umwanzuro wo kuza, abandi bageraho bakananirwa, abandi bagakomeza, abandi bagacika intege? Byose turaze tumenye impamvu n'ikimuteye. Ese aje kuyihe YouTube channel? Byose byose ni mu kanya gato. Uracyari kumwe na God Official. Icya mbere gusa wirinde kuba wavanaho urushinge, kuko byose biraza gukemuka. Ariko turi kumwe. Hey, komeza ugubwe neza, komera cyane. Tuguhaye ikaze. Murakoze. Witwa nde? Nitwa Tofili Habinshuti. Tofili Habinshuti, Tofili Habinshuti. Uwo ni Tofili Habinshuti. Twe byamaze kutwibwira, twamaze no kumenya uwo ari we ko ari Itofili Habinshuti. Rero reka tumuhe umwanya namwe aze abasobanurire neza cyane 5 uku kandi. Hanyuma mwaze kuza kuba mwaduhamagara kuri 086 218 4 4 3, ukatubwira buri kimwe cyose wifuza kuba watugezaho. Ni kuri God Official n'ahandi wasanga ibyiza gusa. Komeza wibwira abaguteze amatwi muri rusange. Yego, murakoze cyane kutwakira. Nk'uko nabibwiye, nitwa Tofili Habinshuti, nkaba nanjye nifuje kwinjira mu Hanyuma ubwo murabyitegereza uko gahunda ziba zimeze. Mba ngomba kubazanira ibyiza gusa, nta wundi ni Gadi peke yake mwenyewe Kizigenza. Nimba ukeneye kuzamura YouTube channel yawe, waduhamagara kuri 0786 18 4 4 3, 0786 218 4 4 3. Nta wundi ni Gadi peke yake mwenyewe. Rero waza nawe tukakuzamura YouTube channel yawe, tukayigufungurira neza cyane kabisa, nta kibazo. Nawe ukagira YouTube nzima imeze neza, ukazajya ukora uhembwa 5 kuri 5. Rero turi kumwe n'umutumirwa wacu kuri YouTube channel bita Abinshuti TV. Rero gerageza nawe usimbukire kuri YouTube channel Abinshuti TV kugira ngo byibuze ibintu bize kuba byagenda neza cyane. Nta kindi kintu tugusaba uretse kuba waclicka subscribe. Ese afite nimero ya telefone ushobora kuba wamushyigikira kugira ngo byibuze umurimo w'Imana ukomeze ujye imbere? Ariko se abapasiteri mwabaye mute? Nyamuneka mujye mugerageza mushyigikire abafatanyabikorwa banyu baba babashyigikira mu murimo w'Imana. Nibyo, mugerageza mugakora umurimo w'Imana mu rusengero, ariko mu gihe mubonye abakozi b'Imana bari kuririmba cyangwa se barimo barakora ibwirizabutumwa kugira ngo ijambo ry'Imana rikomeze ryaguke, namwe mujye mugerageza nyibura nyaboneka mwiminjire mwagafuni. Sibyo se? Ni God Official ngenda kubwira. Jya ugerageza mwiminjire mwagafuni, ubwo wamusunikira dukeya kugira ngo umurimo w'Imana ugende neza, ibintu byarushaho kuryoha no kumera neza cyane. Rero tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu, wasaba byibuze niki wifuza ko abakunzi bawe bagukorera? Icyo nifuza ni uko banshyigikira, akajya kuri Abinshuti TV, akanshyigikira, ubundi ibyiza byo birahari, tuzaba tubagezaho. Ibyiza birahari. Uyu niyo video ya mbere ndakeka, niyo video ya mbere ugiye gushyiraho? Yego, ni iya mbere. Ese urateganya gusohora izindi nka gihe ki? Byanze bikunze ndagerageza ku buryo mu cyumweru kimwe cyangwa se hari igihe kitanagera, kuko byose dushyigikiwe n'Imana, kandi Imana izajya ibidushoboza. Twe ntacyo twishoboje, ni Imana niyo idushoboza. Niyo igushoboza. Ni iki kindi byibuze ushobora kubwira abakunzi bawe? Icyo nababwira ni uko uru rugendo dutangiye bakwiye kutunyuma, bakadushyigikira kandi bakajya badukurikirana kandi bakanadusengera. Dukeneye amasengesho yabo kugira ngo urugendo rutangiye Imana izagendane natwe. Amen, amen. Byibuze nka nimero ya telefone hafi aho ngo byibuze, kuko hari nk'umuntu ushobora kubona bimwe mu bihangano byawe cyangwa se areba ibwirizabutumwa ryawe uko riba rimeze neza, akaba yavuga ati: "Nimba ufite kamuma aho ngaho, ndaza kuba nakoherezaho ka message." Di ni iyihe? Tigo ni 0725 24 49 42. MTN? MTN 07 8 71 36 73. 73. Reka nkubwira ati nyaboneka wowe wari uduteze amatwi, wowe wari uduteze yombi, uri kuri Igadi Official mwenyewe kizigenza kibamba, nyaboneka reka nkubwira uti ikiganiro ni akagaruka, tuzasubira ubutaha. Bye bye, turabakunda cyane.